berekanye ngo cya M23 wayireba wayitekereza igihe yaviriye mu nzira mu mwaka w'2013 ukibaza ukuntu igarutse none ikagarukana na za lance missile iyo M23 birukanye boti zitwaye mu ntoki ukajya muri Uganda no mu Rwanda yaba yaravanyeho lance missile icyo ni ikibazo gikomeye bakubwira ndetse na secretary general wa Loni yaravuze ati abantu mbona imbere yanjye ni abantu bafite ibikoresho no kurwana kuruta ibihugu icyo nawe yarakibonye kandi tuzi M23 to iyo urebye ibyo u Rwanda byo ruvuga ngo ntabwo ari abasirikare barwa Rwanda nubwo wayera aho ngaho usibye za ibimenyetso bagaragaza nka kumwe igaragaza iyo abafashe bambaye imyenda iriho amabendera y'u Rwanda bavuga ikinyarwanda bakavuga na za batayo barimo ibyo byose wowe bihere inyuma byonyine kureba uko iyo ntambara iba wabona ko ari igihugu kiri mu kindi u Rwanda rurabihakana ariko ayo nama ye ni nabyo binarakaza abanyekongo barabihakana ntibemera ko batera igihugu cyabo kandi bagakomeza kukiba ibi rero ntabwo dutekereza ko kugira ngo bizahagarare bizahagarikwa no kuganira kuganira kereko baramutse bateye umutima yewe simvuga u Rwanda Perezida Kagame ubwe baramutse bamwe bamuhaye sinzi ubushobozi bundi bwo kuba yavugisha ukuri u Rwanda muraruhora iki ko ntacyo rwabagize u Rwanda muraruterera iki ko ibyo rwabayemo bibabaje ko abanyarwanda bababaye namwe kandi rutabisize dore ko amateka y'u Rwanda nta n'umwe ataragezeho kuki mufite ako gatima tare agatima k'intare agatima k'ubugome agatima ko kwigisha urwango agatima ko kubyara abana mukabangisha igihugu cyabo kuki musazanye uwo mutima tare umutima w'intare umutima w'ubugome ubutima mubi cyane bwana Nsenga nagira ngo uzansubize iki kibazo kuki ufite umutima mubi wo kwanga u Rwanda ukarwangiza ukarwangiriza ukaruvuga nabi ukarusenya ukarusenyagura ko ntacyo rwakugize ko ruguha ikaze ko abana barwo baha ikaze buri wese kuki wihaye kwanga u Rwanda murakoze cyane Juri TV kongera kuduhamagara kugira ngo tuganire geopolitics tuganire kuri politiki mpuzamahanga tuganire politiki yo muri Afurika tuganire imibanire hagati y'ibihugu byo muri Asia North America mbese kugira ngo hose tubiganireho kugira ngo twumve twagure imyumvire tumenye isi dutuyeho twumve ko twayitwaraho kandi ni ibintu by'ingirakamaro cyane uno munsi mwambajije rero muti mu rwego rwa ba bantu birirwa bacuruza amagambo cyangwa abantu birirwa kuri za YouTube channel kugira ngo birirwe batoka u Rwanda baruhusebya bavuga ngo bazarutera nyira ngo muri buku mukecuru twaganiriyeho umukecuru urimo wivira kuri iyi si nkaho yakwicaye kugira ngo atuze arera abuzukuru ndetse wasanga afite n'abuzukuruza dore ko ubu ngubu wageze mu myaka 72 muramwibuka ko twavuze ko witwa Chantal Mutega ubu wihaye kurwanira urugamba kuri YouTube akaba atuye mu gihugu cy'Ubudage yirirwa avuga ubusa aho kugira ngo yicare atuze arere abana ayereke urugero rwiza abana buzukuru ejo azaba afite abana bazima ahubwo arimo arabigisha urwango amacakubiri ariko by'intangarugero kwanga by'umwihariko kwanga igihugu cy'u Rwanda kandi igihugu cy'u Rwanda ari igihugu cy'amavukiro mwari n'umunsi rero umunyamakuru wongera urambwira uti twagira ngo tubwire umuntu witwa Emmanuel Nsenga niwuva kuri Nsenga uzatuganira yenda kuwitwa Matata ati rwose hariho abantu tujya tureba kuri YouTube channel nta kandi kazi bagira ntabyo bashoboye ntibazinga utwamuhe ngo batahe dore ko u Rwanda twabahaye ikaze ngo baze barwubake ariko akazi kabo nk'uko mwambaje ubushize mwarambwiye muti ese aba bantu ko tubona bikumira mu Rwanda ntibaba barimo bicukurira umwobo kugira ngo bazagwe ishyanga
igisubizo nagira ngo mbahe rero kuri icyo kibazo mwampaye ndabona ari nko bishya bishira ibigambo bavuga ibigo bavuga hirya no hino abantu b'ibigo basesagura amagambo kuri za YouTube ni imwe mu nzitizi cyangwa ni imwe mu kiziriko bishyiramo kitazabemerera kugira ngo batahe mu rwababyaye basure abavandimwe basure ku isoko ahubwo usanga icyo bategereje ni ukuzagwa mu mahanga bahungiyemo cyangwa mu mahanga barimo dore ko nta wuhunga u Rwanda ntacyo rwamugize bose bahawe ikaze mu Rwanda yego rwose muti rero uwo muntu witwa Emmanuel Nsenga Emmanuel Nsenga ni muntu ki ese Emmanuel Nsenga ko tubona ari umuzehe indi zuzuye agatuza indi zuzuye umutwe ari n'izari kigira indi zuzuye akananwa zuzuye imisaya uriya muntu ko tubona ari igisaza kuki abantu bagenda bakikuraho urwango bagafata urwango bakarutira bakarwiha bakarusakaza bakarwigisha abantu bose babumva abantu babareba kuki umuntu yiyambura ubwenge ugasanga yimakaje urwango yiyamakaje ishari yimakaje ibitutsi yibakaje ikintu cyitwa gusebanya kandi birababaje cyane ahubwo ugasanga barimo barashaka gutera guhemukira u Rwanda kandi u Rwanda rutarigeze rubahemukira rwose ndababwiye nti mutega Bwana Emmanuel Nsenga uretse ko nta rutege mufite u Rwanda muraruhora iki ko ntacyo rwabagize u Rwanda muraruterera iki kwibyo rwabayemo bibabaje ko abanyarwanda bababaye nabwe kandi rutabisize dore ko amateka y'u Rwanda nta n'umwe ataragezeho kuki mufite ako gatima tare agatima k'intare agatima k'ubugome agatima ko kwigisha urwango agatima ko kubyara abana mukabangisha igihugu cyabo kuki musazanye uwo mutima tare umutima w'intare umutima w'ubugome ubutima mubi cyane Bwana Nsenga nagira ngo uzansubize icyo kibazo kuki ufite umutima mubi wo kwanga u Rwanda ukarwangiza ukarwangiriza ukaruvuga nabi ukarusenya ukarusenyagura ko ntacyo rwakugize ko ruguha ikaze ko abana barwo baha ikaze buri wese kuki wihaye kwanga u Rwanda nyuma y'ibyo rero nagira ngo mbabwire yuko Nsenga mbabwira nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi yakoreye igihugu yakoreye u Rwanda arobera umukozi mu nteko ishinga amategeko aramuzi ari umwe mu bantu bakomeye akoramo ariko icyagutangaza yagize gutya arikoma ariko mu gatuza abandi afata inzira ajya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu niho ari amaze kugerayo sinakubwira nibwo yatangiye gufata imbunda ya mikoro atangira gutuka igihugu atuka abanyarwanda atuka abayobozi bw'u Rwanda abona ko igikorwa cyose cyo mu Rwanda giteza imbere igihugu ntacyo kivuze ntacyo usanga sebya gusa ntacyo yemera ntacyo ashima ubwo abandi banyafurika ubwo abandi bavuye hirya no hino bashima igihugu ariko we icyo agambiriye ngo ni ukubwira FDR igashyiramo ingufu ikaza igasenya u Rwanda umwe makuru nagira nkubwire ko witwa Emmanuel Nsenga ari umwe mu bagiye ku isonga hejuru yumvise ijambo Tshisekedi yavuze ngo azarasa Kigali ngo azayisenya agira ubushingwe ni umwe mu bantu bavuze ati karabaye aho ubukera u Rwanda rurakubiswe Tshisekedi agiye kuru ariko ibyo byose ba champagne banyoye keri banyoye ibitaramo ku bintu bigiye kuba kandi ukaberwa abantu ukuntu babumba mu gihugu cyo bagiye kugisenya ugasanga birabashimishije so birababaje abanyarwanda bahunze ejo bundi 94 bateye agahinda cyane banga igihugu cyabo ndabwiye ko u Rwanda rugira gutya rugatsinda mu bitego bagakina na Nigeria cyangwa bagakina na Benin ugasanga niba u Rwanda rutsinze
bo baragenda bakajya mu kiriyo ugashoberwa ese mukunda iki mwanga iki n'abantu mbabwire ntababeshye bumva ngo igamanje amagambo avuze ariya magambo ya igamanje icyuma barafinda iyo bumvise ibyo bigambo byose bavuga bahuragura bidafite shingiro n'urugero ndakubwiye yuko baryama bagasinzira bakishima bakaryoherwa bakumva ngo nabo babonye ababavuganira ugasanga ikintu cyabo cyose ni ukwanga no kwangiza u Rwanda kurusebya kandi cyagutangaza abanyamakuru mu bantu tubana ha aba batabakomoka mu Budage ngira ngo barabizi ko Amerika ari ibihugu bifite abantu benshi ni immigrants babandi baza abimukira ntabwo uzumva umudage yikubita kuri microphone arimo atuka umudage ntabwo uzumva umufilipino yikubita kuri microphone atuka igihugu cye ariko ndavuga ngo umurozi wari uzi abanyarwanda wagira ngo ntiyakarabye ntabwo yakarabye ntabwo bakunda u Rwanda ntabwo bakunda abanyarwanda ntibakunda ubuyobozi bw'u Rwanda rwose kazi kabo ni ukwirirwa basibye u Rwanda Rwanda tsindwa mu mupira Rwanda uyikora inama mu Rwanda bira byose birabica ibikorwa mu Rwanda byose ndabwiye ko bigakubita hasi ariko bumvise akantu kabikabaye mu Rwanda yabikiza yabiki cyose ndabwiye ko bitera hejuru bakanezerwa ariko byose cya kizere cyabo ntikibura kuraza ndasinde nk'uko bavuga mu Kinyarwanda niwo rena babwiraga ngo witwa Nsenga rwose nongere nsabe technician wanyu amushyireho ashyireho amagambo bavuga arebe murebe ndetse mushyireho n'abandi nka babiri nza kubaha amazina muraza kureba mwitwa ba Queen muraza kureba Queen B muraza kubirebera ukibaza uti bano bantu ko bari mu bihugu bya Amerika y'i Burayi yahehe byateye imbere ibaha buri muntu wese kuki aba bantu bimakaje ubugoryi aho kwimakaza ubwenge ugasanga abantu wagira ngo ntabwo baba muri ibihugu byateye imbere myumvire mukubaha umuntu mukubaha igihugu mukubaha umuntu uwo ari wese ukamuha agaciro ahubwo bakarambukira ku bitutsi bidahagarara ugahera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere ukageza itariki 34 z'ukwa 12 umwaka ugashira uwa kabiri ugataha uwa gatatu ugataha uwa kane ugataha ndetse n'imyaka 10 ikageramo birababaje cyane rero nagira ngo mbwire nti nibabivuze nibagibuntu rwose aho nk'uko mwabibwiye rero umunyamakuru ko aba bantu aho kugira ngo bafate bazingu twanguje batahe mu gihugu cyabo aho kugira ngo baramukire kuri za YouTube batukana nta kintu babona nta musaruro ndibo nabihagarika rwose bazingu twanguje rero nk'abantu Nsenga ni abantu bari mu myaka 80 ariko akazi ke ni ukwirirwa avuga u Rwanda avuga abayobozi b'u Rwanda kubera abatega iminsi umunsi ugashira umunsi ugashira umwaka ugashira nta kiraba akwiye rero guhindura iyo porogaramu agafata porogaramu nzima yo kwitahira akabona abandi basaza bakaganira abandi kubiza yicirwa n'imbeho n'ibihugu byo muri Amerika yego murakoze rero umunyamakuru kongera kumuhamagara kugira ngo tubiganireho nsabe umutekinisiye nanone ashyireho nk'abo bantu bavuga ibyo tubagaye tubabwiye mu kibyo mukora ntabwo ari byo tubereke inzira nyayo nibatayumva nta kundi ntawuhana uhanutse ibyo azahora muri ibyo azagushyanga ndabibabwiye ibyo rwose murakoze cyane kumuhamagara kugira ngo tuganire ariko by'umwihariko nababonye inkuru ishyushye yo muri Congo aho M23 ubungubu isatira ahitwa Waikale ndetse ugasanga abantu bahiye ubwoba ubungubu abaturage bahiye ubwoba kubera ko basatiriwe n'iyo ntambara rwose usabe abantu bagire subscribe kuri Ufite TV kugira ngo baze kwiyumvira mu kanya
ayo makuru ashyushye ari yuzuye kandi akeneye cyane kugera ku tumenye aho intambara muri Congo igeze. Murakoze cyane, ndabashimiye. Mugire umunsi mwiza, mugenda weekend ishimishije. Bye bye. Yego, natwe turabashimiye.